Amazina yanjye nitwa Neza Valentin, niga hano mu kigo cya Groupe Scolaire ya Shyogwe mu mwaka wa 3 giherereye mu ntara y'Amajyepfo akarere ka Muhanga umurenge wa Shyogwe. Mu by'ukuri mu bijyanye n'ireme ry'uburezi iki kigo kidufasha mu buryo butandukanye, nk'urugero twavuga ibitabo turabibona muri library, igihe cyose ukeneye gutira igitabo uragenda bakakiguhereza. Icyo witwaza gusa nta kindi ni icyangombwa kikuranga, cyaba ikarita y'ishuri, mituweli cyangwa se kuba afite indangamuntu ukaba wayijyana. Noneho mu bundi buryo twavuga nk'imirire baradufasha kuko ntago wakiga utariye, rero ubona ko quantité y'ibiryo ndetse na karite bagerageza, harimo umuceri, impungure, ibijumba, imyumbati, kawunga, n'ibishyimbo n'imboga, mbese muri make turya indyo yuzuye, bikadufasha cyane rero. Kandi ubona ko nyine ari ikigo cyita ku isuku cyane, ku buryo nta ndwara zijya zikunda kuboneka zigendanye n'isuku nkeya. Ubuzima bwacu rero ubwo buba buhagaze neza, bikadufasha mu myigire myiza. Ubona ko kandi n'abarimu nabo badufasha neza mu myigishirize, ukabona ko nyine batwitaho, aho umubajije akaba yagusobanurira nyine aho utumvishe. Kuba Nesa nyine yaza kugenzura uko tubayeho bituma bakemura bimwe mu bibazo twagiraga cyangwa se imbogamizi twagiraga mu myigire, bigatuma ireme ry'uburezi ryiyongera, ibyo bibazo bikaba byakosorwa. Murakoze. Amazina yanjye ni Izirwe Blaise, niga mu mwaka wa 5 PCM, ndi umunyeshuri uhagarariye abandi banyeshuri mu rwego rw'amashuri rwa Shyogwe. Mu kijyanye n'ireme ry'uburezi ikigo cyacu kidufasha mu buryo butandukanye cyangwa se mu ngeri nyinshi kugira ngo ireme ry'uburezi ribe ryabasha kugerwaho. Ku mwanya wa mbere twahera ku kijyanye n'imyigire cyangwa se amasomo muri rusange, tufashijwemo n'abarimu baduha ubumenyi mu buryo bwiza. Dufite isomero rihora rifunguye amasaha yose, mu gihe ukeneye gutira igitabo cyangwa se gushaka ubundi bumenyi binyuze mu buryo bwo gusoma, wegera isomero bakagufasha ukaba wasoma. Mu kijyanye na etide, dufite etide ihera saa 4 ukagera saa 4 saa moya. Dufite abarimu badufasha mu kuyikoresha cyangwa se surveillance ikorwa n'abarimu. Murakoze. Amazina yanjye nitwa Isimbi Gaju Gladys, nkaba niga mu mwaka wa 6 PCB hano muri urwo rw'umubyeyi ugira inama nziza cyangwa se muri Groupe Scolaire Notre Dame du Bon Conseil. Kuri uyu munsi rero tukaba twasuwe na Nesa, akaba yaje mu bikorwa by'ubugenzuzi mu bigo by'amashuri. Kuba yaje aha ngaha rero ni ikintu twishimiye nk'abanyeshuri hano, twabyishimiye cyane kuko byatugaragarije ko leta itwitaho, ubuyobozi bwacu bitwitaho cyane. Amazina yanjye nitwa Gasaro Krista, niga mu 6 MPC. Nunganiye ku byo mugenzi wanjye yamaje kuvuga, turabashimira cyane. Ikintu byafashije abana byabateye imbaraga zo gukora ibintu babishyizeho umutima, kuko niyo umwana ari mu rugo umubyeyi akaza kumurebera ko yakoze devoir, uwo mwana bimuha imbaraga zo kuyikora neza kugira ngo abashe gushimisha umubyeyi. Twafashe rero Nesa nk'aho ari umubyeyi wacu, twabibonye ko bari kumwe natwe batwitayeho, rero byaduteye imbaraga cyane zo gushyiramo imbaraga mu masomo yacu kugira ngo nabo tubereke ko hari ikintu turi kubafasha. Ikindi byafashije urugo cyane, abayobozi bacu byabafashije, babonye nyine bari kuri liste y'abitaweho, byabashimishije cyane, batewe ishema kandi ibyinshi Nesa yabishimye. Isuku, imyigire, byose byateye rero abayobozi bacu imbaraga zo gukomerezaho bakanarenzaho ku byo bagezeho. Amazina yanjye ni Twizeyimana Patrick, nkaba niga muri level 5 BDC. N'ibisanzwe nge niga ubwubatsi. Rero hano ku kigo cyacu cya GS TSS ubugenzuzi bwaje kureba imyigire n'imyigishirize y'abanyeshuri biga hano muri GS TSS. Nkatwe nk'abanyeshuri biga ubwubatsi basanze hano turi mu gikorwa cyo kubaka, turimo turimenyereza umwuga mu bintu bya pratique, ibyo twiga muri teori turi kubishyira mu bikorwa.
rero ubugenzuzi ikintu bwadufashije cyangwa se buzatumarira muri rusange, twebwe nk'abanyeshuri hari ibintu tugenewe kwiga, ubugenzuzi bwahageze burareba nimba ibyo bintu turi kwiga nimba ari byo bigenwe, bizadufasha cyane. Nimba harimo ibitarimo barabyongeramo. Ubwo rero njyewe ikintu nabwira abanyeshuri bagenzi banjye ni uko kwiga imyuga ntako bisa pe. Amazina ni Mukeshimana Francina, niga mu mwaka wa Level 3 BDC, nkaba ndi umunyeshuri mu JSB TSS. Ndashimira Nesa na Meneduke badusuye, ndabashimira yuko bari kutwitaho kuza kutureba bareba ibikorwa dukora. Ndabashimira ko baje kureba pratique turi gukora, twize neza teori tunokora pratique neza. Nitwa Demerisa Kumugisha, niga Level 5 FBO. Nk'ubugenzuzi kwa mwaje kutureba, icyo bidufashije kuba mwatumotiva, kuba mwadukundishanye, kuba twakunda trade twiga, ndetse ikindi turabashimira cyane kuba mwaje kutureba, muba mutwitayeho, tubibonye yuko mudutekerezaho, bizadufasha no kuba natwe twakomeza isomo ryacu turikunze, bikabasha kudutegura ejo hazaza hacu heza. Murakoze. Murakoze, nitwa Teta Adeline, nkaba niga Level 3 mu mwaka wa 4. Nk'ubugenzuzi icyo biradufasha kumva dukunze ishami twakurikiye, ikindi kandi bikanadukundisha ibyo twiga. Murakoze. Murakoze, nitwa Ingabire Valerie, nkaba niga Level 3 FBO. Nk'ubugenzuzi icyo bizadufasha, mwakoze kudusura, bitumye bigaragara ko mutwitayo kandi muba mudutekereza. Murakoze. Amazina nitwa Anikumararungu, niga mu mwaka wa 6 imibare, ubugenge n'ubumenyi bw'isi. Nkaba niga mu rwunge rw'amashuri rwa Shyogwe ruherereye mu karere ka Muhanga, akagari ka Mubuga, umurenge wa Shyogwe. Nkaba nshimira leta iba yakomeje kudutekerezaho, ikohereza abantu batureberera kubiga mu bigo bisa nkaho biri ari ibya kure. Nkaba nshimira n'ikigo cyacu ku buryo kidufasha mu bijyanye n'ireme ry'uburezi, aho ridufasha mu myigire ndetse rikadufasha mu bindi bintu bigiye bitandukanye nk'amaproje. Abiga mu wa 6 turi mu maproje ya nationale. Rikomeza kudufasha rero, hari ibitabo dusoma, baduha uburenganzira mu ma libraries, bakaduha ama computer lab tukayakoresha ku buryo bukwiriye ndetse tukayakoresha mu gihe cyagenwe. Ridufasha mu bijyanye n'imirire kuko ntago hakunze kuboneka abana barwaragurika kuko baba bihandorinze, ndetse n'isuku yo muri refectoire. Bakomeza kudufasha mu buyobozi, nta mwana ushobora kugira ikibazo cy'ubuzima ngo arware abe yaremba, ajyanwa kwa muganga, byakomera ababyeyi biwe bakaza kumufata bakajya kumuvuza kugira ngo turusheho kwiga neza. Abayobozi bacu batureberera bakomeza kutuba hafi ndetse bakanadusaba kubagisha inama aho twaba dufite ibibazo bijyanye n'iwacu mu miryango. Bakomeza kutuzanira ibigo bigiye bitandukanye byatuganiriza ku buzima ndetse n'imyororokere kugira ngo turusheho kwiga neza. Murakoze. Ikindi kandi ntitwabura gushimira igihugu cyacu cyaba cyohereje abakozi ba Nesa bakaza kuturebera aho twiga mu bigo bya kure wenda tutari kumwe n'iwacu. Turagishimira cyane kuko ibingibi bidufasha kwiga dutekanye kandi tukagira n'umuhate ko hari ababa barimo kutureberera. Murakoze. Murakoze. Amazina ni Uwineza Lete Cynthia, nkaba niga mu rwunge rw'amashuri rwa Shyogwe ruherereye mu ntara y'Amajyepfo, akarere ka Muhanga, umurenge wa Shyogwe, akagari ka Mubuga. Ku kijyanye n'ireme ry'uburezi, iki kigo kidufasha muri byinshi. Duhereye ku myigire, hari isomero aho umunyeshuri ajya gutira igitabo kimufasha mu myigire, hakaba na Complabu idufasha mu gukora ubushakashatsi ku byo twiga twaba dukeneye kumenya nko mu maproje. Ikindi ku bijyanye wenda n'imirire, hano baduha ibiryo bihagije kandi
akaba ari n'indyo yuzuye. Buri munsi ntabwo turya ibiryo nyine bimeze kimwe, baraduhindurira ibyo twariye ubwo saa sita ntabwo ari byo turya nimugoroba. Ikindi hano ku ishuri haba siporo nimugoroba, buri munsi y'amasomo arangiye saa 10:50. Hano kuri iki kigo dukora siporo, ikaba idufasha mu myigire yacu, ikaturuhura mu bwonko, tukajya gukora etide tumeze neza, ikaba inadufasha kwirinda indwara zimwe na zimwe. No muri weekend nabwo dukora siporo mu gitondo. Ikindi hano hari abayobozi badufasha buri munsi, nta munyeshuri n'umwe uburenganzira bwe busa nkaho buba bwahohotewe cyangwa akaba yagira ikindi kibazo agira, kuko hano abayobozi bose baradufasha, ufite ikibazo wese arakivuga yisanzuye. Nitwa Mukareta Trifine, nigisha muri Groupe Scolaire Notre Dame du Bon Conseil, nigisha Icyongereza n'Igifaransa. Nk'umwarimu ubugenzuzi icyo budufasha kugira ngo dushobore gutegura amasomo yacu neza, dushobore kwigisha abana bacu neza, batsinde kandi bazashobore no guhatana mu rwego ruri international. Mu rwego rw'ishuri rero, ishuri rizarushaho gutera imbere, bagakosora ibitagendaga neza, kubera ko babonye ubujyanama, ko babonye ubwunganizi, ndetse ubugenzuzi hari n'ibikoresho buzashobora kuzana basanze bidahari, bigatuma ikigo gishobora gutera imbere n'abanyeshuri bagatsinda byimbitse bakagera no ku rwego rw'igihugu. Murakoze. Ubutumwa naha Minedike nuko ubu bugenzuzi bwajya buhoraho kandi bakarushaho kugira inama ubuyobozi bw'ishuri kugira ngo abanyeshuri bashobore kugira imibereho myiza kandi bashobore no gutera imbere birushijeho. Murakoze. Nitwa Marie Claire Ingabire, ninjye ushinzwe imyigire n'imyigishirize muri uru rugo rw'ishuri rwitwa Groupe Scolaire Notre Dame du Bon Conseil Byumba. Ubugenzuzi twakorewe na NESA bwadushimishije, kuko burya iyo umuntu agusuye akwereka ibigenda neza, akakwereka ibicagase n'ibishobora kuba bitagenda neza, icyo gihe ukamenya ibyo uteza imbere, ukamenya ibitagenda ugomba gushyira mu murongo w'ibikwiye, ukamenya n'ibicagase ugomba kuzuza. Turabashimira cyane ubujyanama mwaduhaye, ubutaha igihe muzagarukira muzasanga tubyujuje byose, kandi ni koko ibyo umuntu akora byose agomba kuba afite naho agaragaza ko yabikoze, atari ukubivugisha umunwa gusa. Turabashimiye rwose ku bujyanama mwaduhaye, n'ikindi gihe muzagaruke, you are welcome. Nitwa Serani Marie Ayingabiye, ni umuyobozi wa Groupe Scolaire Notre Dame du Bon Conseil Byumba. Ni ishuri rirera abana b'abakobwa 842. Akaba ari abana b'abakobwa bose biga baba ku ishuri, ni boarding school. Iri ni ishuri ryigenga rifashwa na leta, ishuri rya Kiliziya Gatolika. Uyu munsi rero twagize ubugenzuzi bwimbitse bwa NESA, ubugenzuzi dukorewe bwa mbere, ariko twakiriye neza ko twabonye ko ufite akamaro mu miyoborere yacu y'amashuri, kuko bwinjiye mu buzima bwose bw'ishuri, aho basuye ibikorwa remezo byose by'ishuri, haba aho abana barara, aho abana barira, aho batekera, aho abana bigira mu mashuri, mu byumba by'amashuri, ndetse no mu byumba twita laboratoire nk'abakobwa biga amasiyanse, kugira ngo barebe ko bafite ibikoresho bihagije, kandi bagasura n'isomero, kuko aho duhuriye tuba tugomba no kugira ubwo bumenyi ariko bufite research, yaba ibitabo, yaba ndetse na ICT room, aho naho batugiriye ubujyanama bunyuranye. Mbere na mbere twabonye ko bashimye ibikorwa dufite, bashimye iterambere ry'ishuri, bashimye imikorere y'ishuri, ariko kandi turacyafite n'urugendo rwo gukomeza kunoza kugira ngo tugere kuri rya reme ry'uburezi twifuza. Tukaba rero dushimira mbere na mbere NESA yatekereje, cyangwa se ni Minisiteri y'Uburezi yatekereje gushyiraho iki gikorwa cy'ubugenzuzi mu mashuri, kugira ngo bibashe gufasha abayobozi twese
mu nzego z'amashuri, kuko burya ntabwo twese tuba dufite ubumenyi bungana, ariko kandi hariho nayo bagiye batwereka ko buri kantu agakorwa kose gakozwe kagomba kugira ripoti minati yanditse, ku buryo bigaragara ko cya gikorwa gifite imyanzuro twafatanye n'abantu cyane cyane muri support staff, niyo cyane cyane tutitagaho, twayigiraga inama tukazigirana, ariko ya minati ntibeho, bityo bikaba bitakorohera ukora audit kubona ko follow up yakomeje kubaho ku byo twiyemeje. Akaba ariyo mpamvu rero tubonye ko icyo kintu tugomba kukivugurura, cyane cyane kuri support staff, naho tugashyiramo kujya tumenya kuri coding amakuru ibyo twaganiriye, kugira ngo tujye tunabiheraho ubutaha tugiye kongera kuganira, turebe ibyo twari twumvikanye twageze kuki, tugeze hehe. Yego, ndumva ari icyo ngicyo batugiriyemo ubujyanama, kandi natwe twabonye ko ari ngombwa, tugiye kubikomeza no kurushaho kubyubaka iyo systeme, tukayubaka neza ku buryo umukozi wese w'ishuri yiyumva ko ari umukozi kandi ibyo asabwa nawe biri mu nshingano ze. Murakoze, amazina nitwa Hakizimana Asinator, ndi umwarimu hano mu rwunge rw'amashuri rwa Shyogwe. Urwunge rw'amashuri rwa Shyogwe ruherereye mu karere ka Muhanga mu ntara y'Amajyepfo, ni mu murenge wa Shyogwe. Ndi umwarimu wigisha isomo ry'Igiswahili n'Ikinyarwanda. Nkaba maze igihe kitari gito, imyaka irenze 25 nigisha iryo somo. Ku bugenzuzi twakorewe basanze mu by'ukuri ibikoresho bikenerwa, ibyangombwa bikenerwa n'umuntu w'umurezi byuzuye neza. Inama batugiriye nuko twakomeza kurushaho gutegura amasomo neza, tukarushaho kwita ku banyeshuri bacu kugira ngo ireme ry'uburezi rirusheho gusigasirwa, bityo igihugu cyacu kigire abana bajijutse basobanukiwe neza n'ibyo tubigisha. Dushima cyane inzego za NESA, inzego za ministeri muri rusange, n'ubuyobozi bw'igihugu muri rusange kuba badaterera iyo, bagakomeza bakaza kureba ese amasomo yifasha ate, ese abarimu barayatanga bate, ese abayobozi b'ishuri barakurikirana ayo masomo bakareba ko agenda neza. Ibyo rero babishimye, babona ko amadokima tuyategura neza kandi n'abayobozi b'ishuri bakurikira neza bagasinyamo, bityo batugira inama yo gukomereza aho ngaho bikagenda neza. Nitwa Rukundo Emmanuel, aba ndi umuyobozi w'ishuri rya Groupe Scolaire Buye TSS riri mu karere ka Nyarugenge, umurenge wa Mageragere. Uyu munsi rero twagize amahirwe yo kwakira abagenzuzi baturutse muri NESA. Muri rusange badusuye urebye mu buzima rusange bw'ikigo mu ngeri zitandukanye, imyigire n'imyigishirize birumvikana no ku murongo wa mbere, hakaza ibindi bijyanye n'imicungire y'abakozi ndetse n'ibikoresho by'ishuri. Hanyuma uko basanze duhagaze muri rusange rero navuga ko basanze ishuri ryacu rihagaze neza, ariko nk'abagenzuzi niyo basanze hari ibibura cyangwa se bitameze neza ntibabura kutugira n'inama. Inama batugiriye rero twazumvishije kandi twazishimye cyane, byagiye bigaragara tugomba gushyiramo imbaraga, ni ibijyanye ni inyubako z'amashuri hamwe na hamwe bigaragara yuko zitameze neza, zishaje, tugomba kugenda tuvugurura bitewe n'ubushobozi bw'ishuri. Natwe tubemera ko tuzajya tugenda tuvugurura gake gakeya. Hanyuma ku bindi bijyanye n'ibiboneka mu nyandiko zigomba kuba zuzuye, basanze nabyo muri rusange bimeze neza, n'ibirimo bituzuye neza ntabwo byari bikabije, ariko batugira inama y'uburyo tugomba kubikosora, kubera ko hari igihe usanga rimwe na rimwe baje
ugasanga hari ibiterwa n'uko nta bumenyi bwimbitse wari ufite kuri icyo kintu, ariko twabyakire kandi twabashimiye. Tukaba rero tunifuza rwose yuko bazajya batugeraho igihe inshuro nyinshi kugira ngo turusheho kunoza imikorere yacu, kugira ngo n'imitsindire y'abana turera izarusheho kugenda itera imbere uko umwaka ushize uko umwaka wundi uza. Nitwa Imana Benjamin, nshinzwe amasomo cyangwa se ndi umuyobozi wungirije ushinzwe amasomo mu rwunge rw'amashuri rwa Shyogwe. Urwunge rw'amashuri rwa Shyogwe ni ishuri riherereye mu ntara y'Amajyepfo, akarere ka Muhanga, umurenge wa Shyogwe. Ubugenzuzi twakorewe ku bigendanye n'ireme ry'uburezi, basanze ku bigendanye n'imyigire duhagaze neza, kuko basuye isomero dufite, basanga isomero ryacu ryujuje ubuziranenge, harimo ibitabo bikwiriye bifasha abana gukora ubushakashatsi bwabo, ndetse rikabafasha kugira umuco wo gusoma. Ni ukuvuga ngo tutoza abanyeshuri bacu umuco wo gusoma kugira ngo bavemo abantu bajijutse. Kandi basuye icyumba kirimo computer cyangwa se smart classroom. Izo smart classroom nazo nizifasha abana gukora ubushakashatsi. Bishobora ko hari amakuru batavana mu bitabo ariko bakaba bayavana kuri internet. Nicyo izo zidufasha, kandi buri shuri rigira amasaha yo kujyayo. Mu cyumweru usanga buri shuri rifite amasaha 2 yo kujya gukora bwa bushakashatsi. Mu bijyanye n'amahugurwa y'abarimu cyangwa CPD zikorwa ku wa gatatu, basanze tubikora, ariko batugira inama yuko ikijyanye na raporo tukinoza kurushaho, kuko basanze raporo uburyo zikorwa butanoze. Batugira inama yo ko tuzinoza, kandi tukaba tugiye gushyira mu bikorwa izo nama batugiriye, kugira ngo turusheho gufasha umwana kugira gufata ireme ry'uburezi rikwiriye. Kuko mwarimu iyo yihugura bya buri gihe bituma yongera ubushobozi bwo kugira icyo abasha guha umwana cyangwa guha umunyeshuri. Bityo rero tukaba turashimira ubuyobozi bwa NESA buba bwadutekereje bukaza kutureba, kugira ngo tubashe kugira ibyo tunoza mu murimo wacu wa buri munsi. Kuko habayeho gutera iyo ntibatugireho, twakwirara tukagira ngo ibyo dukora turabinoza nk'uko bikwiriye, ariko iyo baje baraduhwitura, bakagira inama batugira kugira ngo ibintu byacu bijye ku murongo kurushaho. Mu rwego rwo gufasha umwana nabwo tukamufasha kurushaho, kuko hari amakuru baduhaye, hari ibyo batugireho inama tugomba guhindura kugira ngo wa mwana, wa muyobozi w'ejo abone ibimukwiriye. Nitwa Paul Nyabyenda, ndi umuyobozi wa groupe scolaire Shyogwe guhera mu mwaka w'ibihumbi 2009. Ubwo mbimazeho imyaka hafi 17. Ariko na mbere yaho iri shuri naribayemwo ndi umuyobozi wungirije ushinzwe amasomo igihe cy'imyaka 10. Mbere yuko njya muri ako kazi nabyo nari maze imyaka 11 ndi umurezi. Uyu munsi twagize amahirwe yo kwakira abashyitsi baturutse mu kigo cya NESA no kugenzura ko akazi kari gukorwa. Twashimye ko baje bakadusura kandi bakagera mu mpande zose z'ikigo, ubuzima bwose bw'ikigo barabureba, kandi aho babonaga ari byiza badushimaga, naho babonaga dufite intambwe zo gutera batugiraga inama. Bamaze kuzenguruka ikigo, baje no mu biro bagenda bareba uko administration ikorwa, hanyuma bakatwaka na evidence z'icyo bashakaga kureba. Navuga yuko ari amahirwe twagize, kuko twabonye inama zihagije zo kunoza akazi kacu. Ikindi nuko buri muntu wese bajya bamwereka aho ahagaze. Ibyo biba ari ibintu by'ingenzi, kuko iyo umuntu atabwiwe n'undi uturutse ku ruhande ngo amubwire aho ahagaze nyakuri, hari igihe akomeza kwibeshya yuko ibintu bigenda kandi hari ibyo abura.
turashima rero yuko batugiriye inama kandi nk'uko twabibamenyesheje n'ubu ngubu ndacyabisubiramwo, aho badusabye kunoza tuzahanuza ndetse turusheho ku buryo nibagaruka bazasanga za innovation zari nyinshi. Batubwiye yuko muri rusange duhagaze neza kandi banashima ibyo twagiye dukora, ariko aho bagiye babona nk'akantu ko kwameliyora nko mu bijyanye no kubwiriza abanyeshuri isuku, ibyo ngibyo twari dusanzwe tubikora ariko tuzarushaho. Nko ku bijyanye n'ibikoresho bimwe na bimwe baburaga kandi ari ibikoresho umuntu yanabona hafi ye, ibyo ngibyo tuzabishaka hanyuma noneho tuzabishyiremo. Hari n'aho basangaga ari bikeya, urugero nk'aho basangaga yenda imifuka y'ibiribwa aho tuyitereka hadahagije, noneho bigatuma yenda tuyigerekeranya bikagera hejuru cyane. Badusabye yuko ubwo espace hari twagura n'ibindi byo guterekaho, hanyuma noneho tubona ni byiza kandi tuzabigura noneho bitungane. Badushimye isuku ariko badusaba yuko tugomba no kuyinoza, ibyo ngibyo tuzabikora. Bashimye ko dufite amashuri menshi ariko turabizi yuko nk'ikigo kimaze imyaka hafi 80 za batima zigiye zishaje. Tuzakomeza tujye dukora ubuvugizi uko bishobotse kugira ngo ikigo cya REB natwe kizajye kidushyira ku rutonde rwabo gishobora gufasha kuvugurura izo nyubako, nubwo n'abandi bafatanyabikorwa iyo baje tubakoresha hanyuma noneho tugasana ahashobotse hose. Soze nshimira ubuyobozi bw'igihugu cyacu burangajwe imbere na nyakubahwa Perezida wa Repubulika, washyize imbere ubumenyi agashyira imbere kwigisha kandi tukigisha uburezi bufite ireme. Ndashima kandi na Minisiteri y'Uburezi kuko nta kitakora kugira ngo idushishikarize gukora akazi kacu k'uburezi. Ndashima ibigo REB na NESA. REB itwoherereza cyane cyane ibikoresho ikaduhugura, ariko na NESA ikaza gukurikirana ukuntu bya bindi REB yakoze biri kugirira akamaro abanyeshuri. Nibwo itanga ibizamini hanyuma ndetse ikaza no kugenzura. Cyane cyane ni igenzura niryo yenda natindaho ubu ngubu kuko yanaridukoreye, ariko buri gihe inatwohereza standard umuntu agomba gukoreraho, niyo bataza kuzireba byibuze umuntu agakora afite intumbere y'ahagomba kugera. Murakoze. Nitwa Hirwe Eric Virgile, ndi umuyobozi w'ishuri rya Fred Nkunda TSS, ni ishuri ry'ubumenyingiro rereye mu karere ka Muhanga, umurenge wa Shyogwe. Twishimye tumaje kubona abagenzuzi ba NESA. Iki gikorwa ni ingarukamwaka, iyo baje baza bari kureba standard aho ishuri rigeze ryigisha ubumenyingiro. Kuri twebwe turashimira inama baduhaye, basanze ibikoresho dufite hari aho basangaga ari bikeya dusabwa kubyongera, ahandi basanze ari byiza. Turabashimira mbese uburyo inama batugiriye ndetse n'ubufatanye bakomeza kutugaragariza. Iyo bohereje abagenzuzi gutya bituma twese twikebura aho tutakoraga neza, aho tutagezagayo, bikadufasha noneho kwitegura ubutaha. Icyo basanze kitanoze basanga noneho twarushijeho.